reka tugusabe gukora subscribe, share na comment kugira bigere ku bandi. Murakoze mwese abaduteze amatwi, turabasuhuje mu izina rya Yesu. Ngira ngo uwo mugiye kuganira ni Bazile uturuka Uganda mu itorero rya Sweswe. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana kugira ngo twumve icyo Imana yavuze mu ijambo ryayo ku nsanganyamatsiko igira iti mbese nawe ubarirwa mu bazarangiza umurimo. Buri wese ni ijambo akwiriye kwibaza kugira ngo yumve nawe niba abarirwa mu bazarangiza umurimo. Dukurikije ijambo ry'Imana mu rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 5 turahera ku murongo wa 16. Iryo jambo riravuga riti nicyo gituma uhereye none tutazagira uwo dutekereza dukurikije amasekuruza, nubwo ariko twatekerezaga Kristo, ariko noneho ntitukimutekereza dutyo. Umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bishya. Ariko ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo, ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi. Kuko muri Kristo arimo Imana yiyungiye n'abari mu isi, ntiyaba ikibabaraho ibicumuro byabo, kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro. Ngira ngo hano humvikanye neza yuko hari uburyo abantu batekerezaga Kristo, ariko Paulo avuze neza yuko twebwe tutakimutekereza dukurikije amasekuruza, ahubwo avuze ko umuntu wese iyo amaze kugera muri Kristo Yesu aba abaye icyaremwe gishya, kandi ibya kera byose bikaba bishize. Noneho ku murongo wa 19 aravuga ati kuko muri Kristo arimo Imana yiyungiye n'abari mu isi, ntiyabikibabaraho ibicumuro byabo, kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro. Imana ishimwe cyane. Ngira ngo muri aba bantu babishikijwe ijambo ry'umwuzuro nibo akomeje ku murongo wa 20 avuga ati nicyo gituma tuba intumwa mu cyimbo cya Kristo, ndetse bisa naho Imana ibingingira muri twe. Nuko rero turabahendahenda mu cyimbo cya Kristo kugira ngo mwiyunge n'Imana, kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu, kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Hano humvikanye neza yuko natwe turi intumwa mu cyimbo cya Kristo. Ubwo ni ukuvuga ngo natwe dukwiriye gukora tukavuga nk'ibyo Kristo yakora cyangwa nk'ibyo yavuga, noneho abantu batuye isi bakabasha gukizwa binyuriye muri Kristo Yesu. Ko turi kwigana ijambo rivuga ngo mbese nawe waba uri mu bazarangiza umurimo, reka buri wese wibaze niba uri mu cyimbo cya Kristo. Kuko hari ijambo Yesu yavuze mu gice cya 24 cya Matayo, avuga ibyerekeranye n'abahanuzi b'ibinyoma. Aravuga ngo kuko abiyita Kristo bazaza bakaduka bakita Kristo, ndetse bagakora n'ibitangaza. Ubwo muri uyu munsi abantu benshi biyitirira Kristo, ariko wenda nta n'ikigaragaza ko bari mu bazarangiza umurimo. Dukurikije ijambo riri hano mu gitabo cya Yesaya igice cya 44, hari ijambo rihanditse ku murongo, reka duhere ku murongo wa 3. Yesaya 44 umurongo wa 3 haranditse ngo uwishwe n'inyota nzamusukiraho amazi, nzatembesha imigezi ku butaka bwumye, urubyaro rwawe nzarusukaho umwuka wanjye, n'abana bawe nzabahumugisha. Bazamera nk'uko imikingo yo ku misozi imerera mu bwatsi. Ku murongo wa 5 umwe azavuga ati ndi Uwiteka, undi aziyita izina rya Yakobo, undi aziyandikira n'ukuboko kwe ko ari Uwiteka, yihimbe izina rya Isiraheli. Ngira ngo hano herekanye neza yuko hari abantu benshi bazitwa ko bari gukorera Imana, ariko bagatangira kwihimba no kwiyandikira amazina kugira ngo abantu wenda baje bayasoma bagire ngo bari mu bazarangiza umurimo. Ariko
dukurikije icyo ibyanditswe bivuga mu gitabo cy'ubusobanuro bwa Bibiliya umuzingo wa 5 ku paje 1151 herekana neza abazarangiza umurimo. Handitse neza ko abantu bazaba bitwa abagorozi, kandi handitse ko iryo zina bazaba barihawe n'Imana. Noneho Yesaya yahanuye neza abaziyita ndetse bakiyandikira ndetse bakihimba. Muri iyi minsi y'imperuka benshi niko bameze. Umuntu yita akazina wenda keza kugira ngo abantu bakumva wenda bagire ngo ari mu bazarangiza umurimo, ariko reka nawe wibaze muri iki gihangamanywa nimba nawe uri mu bazarangiza umurimo. Ngira ngo muri iki gitabo cy'umurimo wa Gikristo ni ku paje reka tugere kuri paje ya 13 turebe ijambo rigufi tuhasoma. Haranditse ngo iyo Kristo ashaka kumuharagarira mu bantu ntahitamo abamarayika batigeze bagwa, ahubwo ahitamo ibiremwa abantu basangiye kamere n'abo bashaka gukiza. Kristo yambaye ubumuntu kugira ngo abone uko ashikira ikiremwa muntu. Ubumana bwari bukeneye ubumuntu kuko byasabaga ko byombi bizanira abari mu isi agakiza. Ngira ngo kugira ngo Kristo akize umuntu yambaye ubumuntu ndetse yitwa umuntu, nubwo benshi baje bahagera wenda bikabayobera, ariko Kristo yiyemeje kwambara ubumuntu. Kuko umuntu yambara umwenda, niko Kristo yiyambuye ubumana, yiyambika ubumuntu kugira ngo aronke mwene muntu. Ubumana bwakeneye ubumuntu kugira ngo mwene muntu ashobore kubona uburyo bwo gushyikirana n'Imana. Ngira ngo Kristo kugira ngo aronke mwene muntu yiyemeje guca bugufi, ndetse Paulo yaravuze ngo yihinduye nk'umugaragu w'imbata. Nawe tekereza, yemeye kujya mu nda y'umugore, yemera gutwitwa amezi 9, yemera kubyarwa uruhinja toba ibyondo, ubwo ariko yari Imana. Uramutse usomye igitabo cya Yohana igice cya mbere, baravuze ngo mbere na mbere ihariho jambo, kandi jambo yari Imana. Mu biriho byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Yesu yahozeho, ariko kugira ngo aronke njyewe nawe yemera kwambara umubiri wa kimuntu. None hano baravuze ngo iyo ashaka abamuhagararira mu bantu ntahita abamarayika batigeze bagwa. Ubwo hari benshi bumva ko kugira ngo bakorere Imana wenda hari urugero bamanza kugeraho mu gukiranuka, nubwo batabishobora babyihaye, ahubwo twakiranuka tubiheshejwe na Kristo. Noneho reka wenda mu gitabo cy'ibyaduka mu minsi y'imperuka tugerageze gusoma wenda ku bijanye n'iki cyigisho turi kwigana kivuga ngo mbese wowe uri mu bazarangiza umurimo. Hari ijambo rihanditse kuri 205 ibyaduka byo mu minsi y'imperuka. Haranditse ngo 205 ahanditse ngo Dieu aura recours à des agents qui nous surprendront. Imana iziyambaza ibikoresho bizadutungura. Laissez-moi vous dire que le Seigneur accomplira l'œuvre ultime d'une manière tout à fait inhabituelle. Reka mbabwire yuko Imana izarangiza umurimo wayo mu buryo budasanzwe bwitezwe, et d'une façon qui se jouera de tous les plans humains, kandi mu buryo bwose buzabutandukanye na gahunda yose ya kimuntu. Nous aurons parmi nous ceux qui voudront toujours contrôler l'œuvre de Dieu et dicter même quels sont les mouvements à faire lorsque l'œuvre avancera sous la direction des anges qui se jouent en 3e ange, proclame le message au monde entier. Baravuze ngo hariho benshi muri twe bazahora bibwira ko aribo bakwiriye kugenzura ibigwiriye gukorwa no kuyobora umurimo, mu gihe umurimo uzaba uja mbere uyobowe na marayika wiyunga kuri marayika wa 3. Ngira ngo hano herekanye neza yuko hari abantu benshi bazahora bavuga bati nitwe dukwiriye kuyobora umurimo, ariko umurimo uyobowe na marayika wungijwe kuri marayika wa 3. Reka kuba twumva tubabwire ko marayika wa 3 ari itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa 7, ariko Elino itarahanuye ngo hari benshi muri bo. Ubwo avuze muri twe yari umudiventiste, yabivugaga ahagaze nk'umudiventiste, aravuga ati hari benshi muri twe
bazahora bibwira ko aribo bakwiriye kuyobora umurimo no gutegeka ibikwiriye gukorwa, mu gihe umurimo uzaba uja mbere uyobowe na marayika wumva ijwi rye kurya marayika wa gatatu. Ubwo hano humvikanye neza yuko umurimo uheruka uzakorwa na marayika uzumva ijwi kurya abadivantiste. Ni ukuvuga ngo uwo marayika asobanura intumwa, nta butumwa busha azazana, nta nubwo azahanga ibishya, ahubwo azaba ari ubutumwa busanzwe ariko buje mu mbaraga. Uyu marayika niwe uzaba akwiriye kuyobora ibikorwa byose mu murimo, kandi ubwo niwe uzaba wabikijwe ibyera by'Imana, kandi uwo marayika ariwe ntumwa, niwe uzarangiza umurimo. Ngira ngo nk'uko twabisomye muri cya gitabo cy'ubusobanuro bwa Bibiliya umuzingo wa 5 paje 1151, uwo marayika wundi yiswe abagorozi. Turi kwibaza ijambo rivuga ngo mbese weho waba uri mu bazarangiza umurimo. Dieu utilisera des voies et des moyens qui montreront qu'il prend les choses en main. Imana izakoresha inzira n'uburyo bizerekana neza ko ariyo ifashe ibintu mu biganza. Les prédicateurs seront étonnés. Uyu nawe taravuze ngo ababwiriza bazatungurwa par la simplicité des moyens dont ils se serviront en fait de promouvoir et d'achever son œuvre de justice. Kandi ababwiriza bazatungurwa kandi batangazwe n'uburyo bworoheje Imana izakoresha kugira ngo irangize umurimo wayo wo gukiranuka. Ngira ngo uyu mujakazi w'Imana hano yari ari kuburira itorero ry'abadivantiste umunsi wa 7 kugira ngo bamenye neza ko hariho marayika uzunga ijwi kurya marayika wa gatatu, aribo badivantiste umunsi wa 7. Ubwo abivuga neza, hamye neza ko abo bantu ari abagorozi, ubwo ko aribo bagomba kuzabwiriza ubutumwa mu gihe giheruka. Noneho ubwo ibyo bigatuma benshi biyitirira iryo zina, ariko bamwe ugasanga bagenda bongeraho utundi, abandi ugasanga bagenda bumungikanya utundi. Ariko muri icyo gitabo nababwiye cy'ubusobanuro bwa Bibiliya umuzingo wa 5 herekana neza ikizaba kiranga abo bagorozi, yuko bazaba batwaye ibendera ry'ubutumwa bwa marayika wa gatatu, kandi ubwo bazaberereza amategeko y'Imana no guhamya kwa Yesu. Baranditse n'ubundi muri cya gitabo cy'ibyaduka 206 haranditse ngo il sélectionnera parmi le peuple ordinaire des hommes et des femmes qui accompliront son œuvre. Imana izatoranya muri rubanda rusanzwe abagabo n'abagore bazasohoza umurimo wayo, comme il le fit autrefois lorsqu'il appela les pécheurs, kuko yabikoze igihe yahamagaraga abarobyi pour être ses disciples, kugira ngo intumwa ze. Bientôt se produira un réveil qui en surprendra beaucoup. Bidatinze hagiye kuzaho ikanguka rizatungura benshi, ceux qui ne comprendront pas la nécessité de ce qui a à faire seront dépassés. Abatazasobanukirwa n'ibikwiriye gukorwa bazarengwaho. Et les messagers célestes les travailleront avec ceux que l'on considère comme des gens ordinaires. Kandi abamarayika b'ijuru bazakorana n'abagaragara nka rubanda rusanzwe. Et ils les rendront capables de porter la vérité en maints endroits. Kandi bazabashoboza kugeza ukuri mu birere bitandukanye. Imana ishimwe cyane. Ngira ngo ku jambo n'ubundi turi kwigana twihuta, ni ijambo ribaza ngo mbese nawe waba uri mu bazarangiza umurimo. Reka twihuta dusoreze mu gitabo cy'intambara ikomeye, aho umujakazi w'Imana yagaragaje kuvuga ubutumwa bwa marayika wa gatatu ubwo buzabubwirijwe. Hari icyo yavuze kigomba gukorwa kugira ngo n'umuntu wese nawe agerageze kwibaza nimba yaba ari mu bazarangiza uwo murimo. Hano ku page 858 ni intambara ikomeye, petit format mu cyigisho cya 38, aho banditse ngo l'avertissement final mu buruheruka. Baranditse ngo à l'approche de l'orage, un grand nombre de personnes ayant professé la foi au message du troisième ange, mais qui n'auront pas été sanctifiés par l'obéissance à la vérité, changeront d'attitude et passeront dans les rangs de l'opposition. Baravuze ngo akaga kegereje, umubare munini w'abantu babwirije ubutumwa bwa marayika wa gatatu ariko ntibiyejeshe kumvira ukuri,
À l'approche de l'orage, un grand nombre de personnes ayant professé la foi au message du troisième ange, akaga kegereje umubare munini w'abantu bagurije ubutumwa bw'amarayika wa gatatu, mais qui n'auront pas été sanctifiés par l'obéissance à la vérité, changeront d'attitude et passeront dans les rangs de l'opposition. Abo bantu bagurije ubutumwa bw'amarayika wa gatatu ariko ntibejeje kumvira ukuri, baranditse ngo bazahindura inyifato maze baje mu murongo w'ababarwanyaga, en s'unissant au monde, kubwo kwifatanya n'isi et en participant à son esprit, no kubwo kugira umwuka nk'uwa w'isi, et les en viendront envisager les choses à peu près sous le même angle. Bazagira aho babona ibintu nk'ab'isi, ensuite devant les dangers, nuko imbere y'akaga, seront toutes disposées à choisir le chemin le plus facile, nuko bazabona ko biboroheye guhitamo inzira irushijemo koroha. Des hommes capables et éloquents, abantu bashoboye kandi b'intyoza, qui s'étaient réjouis de la vérité, bahoze bishimira mu kuri, se serviront de leur talent pour circonvenir et détourner les âmes, bazakoresha impano zabo kugira ngo bayobye imitima, et ils deviendront les ennemis les plus acharnés de leurs anciens frères, kandi nibo bazaba banzi ruharwa ba bene se bahoranye. Ubwo ngira ngo wenda ku bari kutumva turi kwibaza neza niba nawe waba uri mu bazarangiza umurimo uheruka. Noneho kuko n'ubundi dushoje, baranditse hakurya ku page 859 baranditse ngo durant cette période de persécution, muri icyo gihe cy'akarengane, la foi des serviteurs de Dieu sera soumise à une rude épreuve. Kwizera ko abantu b'Imana kuzaba kugeze mu bigeragezo bikomeye. Noneho muri icyo cyigisho n'ubundi ku page 257 aho dushoreje, ubwo ubutumwa ni bukomeza kuvugwa muri iyo mbaraga twavuze, baranditse ngo les pasteurs feront des efforts presque surhumains pour empêcher la lumière de parvenir jusqu'à leur troupeau. Abapasitoro bazakoresha imbaraga zirenze za kimuntu kugira ngo umucyo utagera ku mukumbi bayoboye. Noneho le mouvement dominical devenant plus ardu, uko umuvumba wa dimanche cyangwa icyumweru uzarushaho kwegereza, l'église fera appel au bras puissant de l'autorité civile, itorero rizahamagaza imbaraga za leta catholique, iz'abagatolika, un protestant agissant de concert, n'iz'abaprotestanti kugira ngo bunge ubumwe. Hano kuba twumva mwese murumva yuko kumvumba wa dimanche cyangwa se ukuruka icyumweru uzarushaho kwegereza, itorero rizahamagaza imbaraga za leta. Iyo nawe itavuga itorero hano mu bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi, abavuga itorero ry'abadivantiste umunsi wa karindwi, rizahamagaza imbaraga za leta catholique, iz'abagatolika, et protestant agissant de concert, n'iz'abaprotestanti bunze ubumwe. Au nom de la loi, kubw'itegeko, les observateurs des commandements de Dieu seront menacés d'amende et d'emprisonnement. Abakomeza amategeko y'Imana bazacirwa ibihano kandi bafungwe. Ngira ngo ibi bizakomoka ku bahoze babwiriza ubutumwa bw'amarayika wa gatatu, kandi tubonye ku itorero ry'abadivantiste aribo bazahamagara leta n'ubuprotestanti kugira ngo bunge ubumwe naryo, noneho barenganye abavuga ubutumwa buheruka aribo twabonye bitwa abagorozi. Noneho Imana idufashe kugira ngo twese abari bakurikiranye tuboneke muri uyu mugabane w'ababwiriza ubutumwa buheruka. Imana ibiduhere ubuntu mu izina rya Yesu.